bakunzi b'channel yacu yitwa ikivi. Uyu munsi ntusanzwe uko muri kwibona kuri kamera zacu, turi kumwe n'umusore w'umuhanga cyane kuri gitari. Turaza kubacurangira indirimbo zitandukanye nziza. Mukomeze mudukurikire, mukore subscribe, like, share. Murakoze. Reka dutangire tugeze mu muziki uryoshye wa Karahanyuze n'izindi zitandukanye. Murakoze. isi maze kukurambirwa kuko warayukimariye imikaka y'iminsi irarindwa. Wakwizera utubuzima bw'ejo udakoze ngo yiyuhakuya kuri shati witega iminsi. aho wenda kibondo cyanjye, aho wenda buto bwanjye, aho wenda ntuzabyibuka, aho wenda kibondo cyanjye, aho wenda ntuzibuka yuko umurunga w'iminsi ari umurimo. Niyo mpamvu itumye bikubwiye nkwihanangirije. Ntugahaburwe n'ibyo hanze, ibi bizanwa n'abagenzi ngo bigutware umutima wawe, bikwibagiza umurimo. Buryaga nuko utabizi, guteka umutwe n'umwanda ntibitindana n'ubwo byizerwa, kindi kandi bihira bake. Aho wenda kibondo cyanjye, aho wenda buto bwanjye, aho wenda ntuzabyibuka, aho wenda kibondo cyanjye, aho wenda ntuzibuka yuko umurunga w'iminsi ari umurimo. Niyo mpamvu itumye bikubwiye nkwihanangirije. Uramenye utazazira iyo mikaka igirwana bagifite ubukaka cyane abo mu kigero cyawe. Uramenye utazazira iyo mikaka igirwana bagifite ubukaka cyane abo mu kigero cyawe. Aho wenda kibondo cyanjye, aho wenda buto bwanjye, aho wenda ntuzabyibuka, aho wenda kibondo cyanjye, aho wenda ntuzibuka yuko umurunga w'iminsi ari umurimo. Niyo mpamvu itumye bikubwiye nkwihanangirije. Reka dukore kugira ngo twiteganyirize. Murakoze bakunzi bacu. Turacyakomeje rero, mu kanya turabagezaho indi ryoshye cyane.